N'ubundi madamu amafaranga niwe yibikira, agomba kwigabura utwatsi dukeya n'abajya ajya kwahira arakanyaga. Chérie, vayo se, umugore arimo cyangwa ntarimo? Chérie, tuye kwahira, tuye kwahira twose. Kuko kuba wahiye, ndebera nk'ukuntu uba uzanye. Ase wowe. Kuva mu gitondo kugeza iki gihe mu Ni agacupa meruka ahubwo. Agake? Agacupa ahubwo amafaranga. Amake? Agacupa. Amafaranga ari hehe ngo mbe byibura 500 njye kwinywera agacupa? Nta n'isoni ufite, agacupa, nta mituweli, abana bagiye ku ishuri, ariko ngo agacupa, agacupa se ni ibiki? Nta n'isoni. Ariko Uzava imbere njye kurebera ibyo nitekera, Banakoze. abana, nta soni. Yo yigize nanjye iyi telefone ndakinywera, ndakinywera ahangaha sindabura nk'ibicupa bitatu cyangwa bine. Bari abagabo bahora banseka, nanjye ndakinywera pe, iki byange bikunde. No, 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 no. Bose kamanikwa kambere urugi wabonye. Tujye kukabarisha zamukanjijiraho, urasanga rushize sharo ryose. Zamuka, banguka, ntabwo nagusiga, ntabwo nagusiga, nubwo nsiga gufunga sha, banguka. Gasa nk'agacupa kanjye ko gashizemo buriya abasangirangendo banjye. Meze bite sha? Bagiye. Narasomewe sha, dore yanjye irashize sha. Mfite amafaranga guhereza indi sha. Baruma ni iyi ngiyi mfite. Sha wazanye ngasoma sha. Oya, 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 oya. Baruma. Nawe. Abavandimwe hano se musigaye muri kurunywera? Dore ka kagabo kageze nganzwa n'umugore Kariya katagura icupa. Mwebwe mwahanze sha, njye sinda kino nicyo cyiza. Kunywera ku nzoga none ejo ntabashira. Uno munsi ndagura, uno munsi ndagura pe. Nahagura bakagura ingano zose. Turi kubona ko telefone y'umugore se Zana hano, zana. Nayizanye, baduhereze inzoga tunywe. Zana inzoga, barumani. Uze n'inzima ja. Sha, iki ni kizima sha. Mwaga cyoka nkanyerewe. Bami, iyi niyo yanjye. Wowe Baruma. wazanye na menshi, ifoni irimo menshi. Umugore winjira mu Igicucu, amafaranga gifite cyagiye ku kabari, telefone yanjye ndayibura, hanze ngende mbonane nawe, kuko uzi ukanywera telefone yanjye wamushinga. Mata. Ariko sha uri mu biki hano sha?